Yesu yarampindukiriye, amaso ye atyaye cyane, arambwira ati: "Rebeka, genda ubabwire, ubihanangirize, ubabwire ko nta gihe bafite nubwo bibwira ko bagifite." Ndamuhamagara mu ijwi ryoroheje nti: "Nyagasani, abantu bawe babikoraho iki? Twakirinda dute urubanza ruzatuzaho?" Nawe aransubiza ati: "Bagomba kugira amahitamo. Ntibashobora kundamya ngo baramye n'imyidagaduro ishimangira icyaha icyarimwe. Simbahamagarira kuba mu misozi ndetse no kutareba amakuru, ahubwo ni ukugira ngo babeho bazi neza mbere yo kureba, mbere yo kumva, bagomba kwibaza bati: 'Ibi ngiye kureba binjyana hafi y'Imana cyangwa birangiriza hafi ya Satani? Birava ku Mana cyangwa birava ku kinyoma cy'isi?'" Yanyeretse ku rundi ruhande abizera bahisemo amahitamo akomeye, imiryango itarigeze yivanga mu biganiro bibi, ababyeyi basibye porogaramu zose zibarangaza, urubyiruko rwaretse imikino mibi n'amashusho akururira gukora ibyaha. Bagitangira kubireka, bumvaga bari bonyine, ndetse bumvaga.